Bakunzi bacu muraho, twishimiye kongera kubana namwe. Mu minsi ishize, umwe mu bakunzi wacu yaratubajije ati, ese ni iki nakora kugira ngo mve mu bukene? Ese nawe ikibazo nk'iki waba warigeze kukibaza? Twifashishije kote y'umuherwe Bill Gates igira iti, if you are born poor, it is not your mistake, but if you die poor, it is your mistake. Bisobanura ngo, ntabwo ari ikosa ryawe kuvukira mu bukene, ariko gupfa uri umukene ni ikosa ryawe. Ibi byatumye dushakisha ingero z'abantu bavukiye mu bukene, uyu munsi bakaba ari abaherwe nk'umunyamerikakazi Oprah Winfrey, aho batunze agera kuri miliyari 3 z'amadolari y'Amerika, hakaba washinze ikigo cy'ikoranabuhanga Oracle, ariwe Larry Ellison, nawe ni umunyamerika, Steve Jobs, ariwe watangije ikigo cy'ikoranabuhanga cya Apple, ndetse n'umuherwe w'umushinwa Jack Ma, ariwe nyiri Alibaba Group. Aba bose twasanze hari ibintu 10 bahuriyeho byatumye bivana mu bukene, uyu munsi bakaba ari bamwe mu baherwe bazwi mu rwego rw'isi. Dusanga bimwe muri byo nawe wabikoresha ukivana mu bukene, ukigeza ku bukire wifuza. Niba wifuza kubimenya, bana natwe muri iki kiganiro, ugikurikire kuva gitangiye kugeza kirangiye, kuko yenda ingingo ya nyuma ariyo yagufasha. Niba uri mushya kandi ukaba ukunda ibiganiro byiza byagufasha mu buzima, reba handitse subscribe, ukandeho, ukande no kukazogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho mu ba mbere. Ikindi, ku bafana bacu b'Imena, dushimishwa n'uko mukora like ku biganiro byose dupostinga. Niki rero muyikore kuko natwe turabakunda. Twizere ko mubikoze. Katwikomereze. Ibintu 10 by'ingenzi byagufasha kwivana mu bukene ni ibi bikurikira. Icya mbere ni ukumenya kare ibihe biburimo by'ubukene, ugafata ingamba zo guhindura amateka. Uhereye ku mwana w'imyaka 7 kugeza ku musaza, baba bazi gutandukanya ubuzima bwiza n'ubuzima bubi bushingiye ku bushobozi bw'amafaranga n'imibereho, kandi aba bombi baba bafite ubushobozi bwo kugira icyo bakora kugira ngo babuhindure, nubwo baba badafite amahirwe angana. Birumvikana ukiri muto aba afite menshi. Niba waravukiye mu muryango ukennye nk'uko twabibonye, si ikosa ryawe kuko ntawe uhitamo ahavukira, ariko kugira icyo ukora ngo uhindure amateka ni inshingano zawe. Iki ni na kimwe mu by'ingenzi Oprah Winfrey atangaho inama ku bashaka gutera imbere mu buzima, cyane cyane abavukiye mu bukene. Ikintu cya kabiri cyagufasha kwikura mu bukene ni uburezi. Ubushakashatsi bwakozwe bugaragaza ko 90% by'abantu baba successful mu buzima baba bararangije nibura high school, aya ni amashuri yisumbuye cyangwa se secondaire. Kubona uburezi bw'ibanze ni ikintu cy'ingenzi kuko hari ubumenyi n'indangagaciro bukubakamo ndetse no kwigirira icyizere. Gusa ku muntu ufite intego yo kwivana mu bukene, ubumenyi bwo mu ishuri gusa ntibuhagije. Kuri we ni byiza cyane kumenya guhitamo neza ibyazamufasha kubona akazi mu buryo bworoshye kandi gahemba amafaranga menshi, cyangwa se bizamufasha kubona ubufasha bwo kwiga kaminuza ku buryo bworoshye. Ariko nabwo intego igakomeza kuba imwe, kagomba kurangiza ishuri akabona akazi mu buryo bworoshye kandi kamufasha kwinjiza amafaranga afatika. Birumvikana abasa n'utegetswe kugerageza kuba umuhanga mu buzima bw'ishuri ndetse n'ubwo hanze. Icya gatatu mu byagufasha kwivana mu bukene ni ugushaka akazi. Nk'ibisanzwe kugira ngo wiruke biba bigusaba guhaguruka, akaba ariyo mpamvu kugira ngo ukabye inzozi haba hari igishoro bisaba. Kugira ngo ukibone bisaba aho ugikura. Aho nta handi ni mu kubyaza umusaruro ubumenyi. Niba ubumenyi wakuye mu ishuri budahagije kugira ngo ubashe kubyara umusaruro, hari n'ubwigirwa hanze y'ishuri bitewe n'icyo wiyumvamo kandi buba bushobora kugufasha kubona imikorere mu gihe cyihuse. Kandi iyo tuvuze akazi, si ako wahabwa gusa. Ushobora no kwihangira imirimo idasaba igishoro kinini, ahubwo iba ishingiye ku bumenyi. Aha twavuga nko gutanga serivisi mu bintu runaka. Ikintu cya kane mu byagufasha kwivana mu bukene ni ugukora cyane. Ese uzi ko ubunebwe ari kimwe mu biranga abakene? Ushobora kwibaza ute se biterwa n'iki? Ahanini bituruka ku kwitakariza icyizere ukemera insinzwe. Ku muntu wifuza gutera imbere rero, iba bagomba kubirenga akiha motivation, aho kuba umunebwe akitoza gukora cyane, kuko nk'ibisanzwe ukora cyane n'umunebwe ntabwo binjiza kimwe. Ikintu cya gatanu mu byagufasha kwivana mu bukene ni discipline, imyitwarire myiza
aha ndavuga attitude nziza na discipline ni bimwe mu by'ingenzi ku muntu ushaka kwivana mu bukene. Ese nta gihujya wumva bavuga ngo runaka baramuremeye cyangwa se ngahabwa akazi mu buryo bworoshye, nukurikirana neza ugasanga yarahoze ari umukene, akenshi uzanasanga ari inyangamugayo. Impamvu ni uko imyitwarire myiza yubaka mu bantu icyizere, bigatuma ugira igikundiro, kandi ibi byombi uzi kubikoresha neza abibyazamo amafaranga bikamukiza. Ikintu cya gatandatu ni ukumenya gushaka amakuru y'ahari amahirwe. Gushishikarira kumenya amakuru y'ibyakugirira akamaro ni ikintu cy'ingenzi, byagera ku muntu ushaka gutera imbere bikaba akarusho. Ese uzi ko hari ibigo bitandukanye ari ibya Leta ndetse na NGOs? Ibi ni ibigo bitegamiye kuri Leta, bitanga amahugurwa ndetse n'inkunga zitandukanye ku rubyiruko rufite imishinga y'iterambere. Ni byiza cyane rero kugira amakuru y'ingenzi ku kintu icyo ari cyo cyose gishobora kugufasha kuzamura urwego, ari urujyanye n'ubumenyi, umushahara cyangwa se icyo winjiza n'ibindi. Ikintu cya karindwi mu byakuvana mu bukene ni ukumenya gukoresha amafaranga neza. Nyuma yo kwinjiza amafaranga, ni byiza cyane kumenya no kuyakoresha. Ibi nk'uko duhora tubivuga ni ibijyanye na financial literacy. Muri byo hakubiyemo kumenya gucunga neza amafaranga, uhereye ku gukora budget neza, kumenya kwigenderaho, kumenya gusevinga ari byo kwizigamira, kumenya gukora ishoramari neza kugira ngo ubashe kuyabyaza andi ari byo bita investment, kwirinda amadeni mabi, aya ni ya madeni aguhombya, no kumenya kurinda no kubungabunga ibyagezweho. Ikintu cya munane mu byakuvana mu bukene ni ukwirinda ibihuha bijyanye no gukira vuba. Ushobora kuba wumva kenshi publicite za tombora, iza betting, iz'ibimina byunguka vuba, cryptocurrency investment, pyramid schemes na online marketings, byose ngo bifite inyungu iri hejuru cyane. Ubushakashatsi bwakozwe bugaragaza ko abagera kuri 90% bajya muri izi business bahomba. Niba ushaka gutera imbere uvuye mu bukene, ni byiza cyane kwirinda izi business tumaze kuvuga, ahubwo ukiye igihe gihagije nibura kiri hagati y'imyaka 10 na 20 yo guhindura amateka, wubaka ubukungu bwawe buhoro buhoro witonze. Ikintu cya cyenda mu byagufasha kwivana mu bukene ni ukwirinda kubyara utarashaka. Ubushakashatsi bwakozwe bugaragaza ko mu rwego rw'isi abagera kuri 36% by'abakobwa baterwa inda batarageza imyaka 20 bacikiriza ishuri, 70% byabo bakaba bahera mu bukene by'iteka. Mu gihe abasore batera inda bakabyara bataragira imyaka 20, gukwepa inshingano zo kurera cyangwa se kuzifata hakiri kare, abagera kuri 50% bibaheza mu bukene. Iyi mibare igabanuka ndetse na cyane uko imyaka y'ubukure y'abahura n'iki kibazo izamuka. Ibi bikaba bisobanura ko kubyara ukiri muto bigira uruhare runini cyane mu kuba wahera mu bukene. Niba wifuza kuva mu bukene, ni byiza cyane gufata inshingano zo kurera wabiteguye neza, kandi hari aho umaze kugera wiyubaka, ari mu bushobozi bw'amafaranga ndetse no mu mutwe. Ikintu cya cumi ari nacyo cya nyuma mu byagufasha kuva mu bukene ni ukwikorera. Nyuma y'ibi byose tuvuze, uko byagenda kose uba umaze kwiyubakamo icyizere gihagije, umaze no kubona experience ifatika mu byo ukora, ku buryo uba ushobora gutangira gutekereza kuri business watangiza cyangwa se investment wakora yaguhindurira ubuzima. Nk'ibisanzwe gukizwa n'umushahara ni ikintu kigoye ndetse na cyane. Mu gihe watangiriye ku kazi uhembwa umushahara, byakabaye byiza cyane kuba warakoze savings, uteganyiriza ishoramari rizatuma uhindura ubuzima bya nyabyo. Aha niho duhereye twanzura kandi tunifashisha filozofi y'umuherwe Jack Ma, ari we nyiri Alibaba Group, ariho agira inama urubyiruko rwifuza gutera imbere. Agira ati, mbere y'uko ugira imyaka 20 umunyeshuri mwiza. Ati, mbere y'uko ugira imyaka 30 korera kampani ikiri nto ikiyubaka, uyigireho byinshi ufashijwe na nyirayo, igufashe kubona experience. Ngo muri iyi myaka ubunemerewe gukora amakosa menshi mu bijyanye na kariya yawe ugereranyije n'abarengeje imyaka 30. Ati, hagati y'imyaka 30 na 40 niba wifuza kuzaba rwiyemezamirimo, nicyo gihe cyiza cyo kubiha umwanya uhagije wo kubitekerezaho ndetse no kubishyira mu ngiro. Noneho ko hagati y'imyaka 40 na 50 uba ukwiye gushyira imbaraga nyinshi mu byo wumva kandi ushoboye. Hagati y'imyaka 50 na 60 kuba ugomba gukorana cyane n'urubyiruko.
noneho nyuma y'imyaka 60 kuba ugomba kwiyitaho. Ese wowe uri mu kihe kigero? Bitwandikire hasi muri comments. Twizere ko ibi bintu ko ari 10 twarebeye hamwe byagufasha kwivana mu bukene hari icyo bikunguye. Niba gihari kidusangiza hasi muri comments. Niba hari n'inyunganizi ufite kuri iki kiganiro nayo yidusangiza hasi muri comments, kuko uru rubuga ni urwacu twese. Niba uri mushya, tugufitiye ibiganiro byinshi kandi byiza byagufasha mu buzima, akaba ariyo mpamvu tugusabye gukora subscribe ugakanda no kutazogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho mu ba mbere. Niba iki kiganiro cyakuryoheye nk'umufana wacu mwiza, kanda kuri like, kandi niba hari n'uwo cyafasha ukimusangiza ukora share. N'ibi biganiro dusize kuri end screen byakuryohera kandi byagufasha. Ibiganiro byacu byo nakagaruka. Murakoze cyane, Imana ibarinde. Turabakunda.